kubizana nk'umukristo ukazana ibi bintu mu byukuri ubuduhemukiye usibye ko nk'umwigisha w'umuhanga nk'uko yaravuze yuko pasika isohorera muri kristo niwe mwana w'intamba watambwe ni nako nemera nanjye yuko ni isabato iyingikiruhuko isohorera muri kristo uyu waraburanira isabato yewe ntabwo nemera yuko twe abakristo dufite ikiruhuko twahawe cy'umunsi nta naho byanditse mwene data avuze ijambo ribabaje aravuze ngo tegereje uwo munsi ni ukuvuga ngo uyu munsi wageze kera ariko ntabwo babizi abigisha batya baba bashaka kugira ngo bumvikanishe ko isabato no mu ijuru izaba ihari kandi isabato mu ijuru impamvu izaba idahari nta munsi wo gukora uzaba hari ngira ngo mbwire abasomyi mujye mu byanditswe mwe gukomeza kudutega amatwi gusa mushakashake mumenye ukuri ni wa mukundo umwami wanyu maze kuvuga isabato yo ku mategeko 10 reka nigire ku masabato nasezeranye yuko nzavuga iby'amasabato ndaza gutangira no mvuga isabato yubahirizwa n'abadivantisiti yuko atari turuka muri bibiliya ndaza kuvuga no uburyo mu isezerano rishya ry'umwami wacu isabato yashatse gukoreshwa n'igikoresho cya satani igatsindwa ku bw'ubuntu bw'Imana abari bahari bakaduha umucyo tugomba kugenderaho natwe katwibande ku isabato niba ariko ibyo tubyihure ko birasekeje ahubwo umuntu yajya dukuraguza atari nk'abantu bizera kugira ngo rebe ibintu bituruka kuko ntabwo umuntu usanzwe yabimenyereka nibutse uyu mwana birangwa umwigishwa wanjye nyakuri ni ukuvuga ngo ibi Yesaya yavugaga rero bibiliya yose ijambo ryo gukizwa ni Yesu Kristo icyakora ababayeho mbere yuko avuka bari bizeye yuko azaza ababayeho nyuma twizeye yuko yaje kandi akaducungura abakorosayi 2:16 tubuzwa kwita ku masaba ntabwo twibuka isabato kuko itwibutsiremo ahubwo twibuka Yesu Kristo niyo mpamvu iyo twibutse ibindi bitari we tuba duhushagije n'ibi kandi sishidikanye yuko ubutumwa Pawulo yahawe tuba tubuzi bukiri bityo tuba tubaye antikristo kuko hari abadushinja ngo isi yose abato mumwe murayikurikira ukabazutse mwebwe iriya ya manu abariho dukurikira twe turakurikira isabato twateguriwe kuzajyamo tukaruhuka kandi dufite aho tubikura nabyo biri muri bibiliya isabato abisirayeli baruhukaga ari nayo amadini ya gikristo y'iki gihe ayobeyemo bashakaga kuyiruhuka twebwe twibuka Yesu wadupfiriye akadukura mu buretwa bukomeye bw'icyaha kwizera uzaza kubacungura ubuntu bw'Imana bwatanzwe nicyo cyonyine kirimo agakiza azatujyana muri amazu meza yaduteguye nitugerayo tuzahora turiri nzaba kumwe na Eliya nzaba kumwe na Aburahamu tuzahora turirimba ushimwe amahoro kuri wowe mukundwa shuti mwene data ubana natwe buri munsi uri hirya no hino aho mutuye mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi iriho abantu Afrika Amerika Aziya Burayi ndetse no muri Oceania turabifuriza kugubwa neza aho muri turabifuriza kubona umugisha w'Imana mu byo mukora rwose Imana ibahire mu byo mukora kandi turabwira wowe babaye urushyuremerewe ngo wiringire Yesu Yesu niwe gisubizo kibazo by'abari mwisi kandi yiteguye kuba yakuruhura gutuye iyo mibabaro niyo mitwaro ya rero Imana ibaho umugisha cyane kuko mufata umwanya wanyu mukurikira bino biganire tubagezaho uyu munsi nanone tugarukanye na Pastor Musisi ndetse n'umuvugabutumwa Eric ku kiganiro uyu munsi tugarutseho kiza kiryoshye cyitwa amategeko n'isabato ubushize basubizaga ibibazo ku wari wabajije nubwo byari byicirwa cyane bibanze kuwitwa Kennedy uri Nairobi nubwo tutabirangiye twashubije bine rero uyu munsi ho noneho ntago dusubiza ibibazo tuzabigaruka butaha tugarutse none nkuko twababwiye ko tuganira ku mategeko n'isabato turashaka kugira ngo dusoze iki kiganiro kandi turifuza ko Imana ibara natwe kugira ngo tubashe kubyumvikanaho cyangwa se babashe kubyumvikanaho nawe udukurikiye kandi ukomeze gufashwa mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha kandi turagusaba umaze kumva ikiganiro kugisharinga ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo ubutumwa bukomeze kwamamara reka tubasabe duhere kuri Eric asuhuza abadukurikiye hanyuma ahereze Pastor Musisi mikorofone nawe akomerezeho ubundi twinjiye mu kiganiro nongeye kwishimira kuboneka imbere yanyu muri iki kiganiro tugiye kuganira muri aka kanya ndabasuhuje Uwiteka abahire mu buryo bw'umwihariko kandi nejejwe no kongera kugana na Pasiteri Musisi ibyo aribyo byose hari abantu bungukiwe mu byo tuvuga urujijo rukagenda ruvaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi icyo nsaba ni cya kindi ni ukureka umwuka w'Imana agakora inshingano ye aho kugira ngo tube abafana b'umuntu runaka sinifuza ko ari uwamfana
ntanubwo nifuza ko ari wafana pasteli ahubwo reka Yesu Kristo abari we uba umwigisha wacu mukuru kandi cyatwemeza tugikore nkuko Maria yigeze kubibwira baba hereza wo mu kwebwe kanati icyabategeka mu gikore uwiteka bahije ndabashuhuze nanje mwese bakurikiye Aaron ariko ntangiriye kuba operators cyangwa abayobozi ba Aaron TV ubu bwitangiye bakora kugira ngo kuri kwa bamari cyangwa se byinshi abantu bafite bibaza wenda bigire aho forum aho biganirirwa ya rero ndabashimiye namwe niyo mwanya wo kubasuhuza namwe bene data banyanya gihirya no hino bumva urimo ikinyarwanda baba bari mu Rwanda baba bari mu karere kacu k'ibiyaga bigari baba abari hirya no hino kuri umugabane wacu wa Afrika baba n'abari hirya no hino ku migabane yose y'isi n'abari mu birwa byo hafi n'ibya kure bikikijwe n'amazi magari turabashuhuje mwese tuboneho n'umwanya rero gusuhuza abavandimwe twisangiye urimo w'ikinyarwanda cyangwa se tuvuge indimi zisa cyangwa zifitanye amasano y'inkomoko aribo Barundi turabakunda cyane dusuhuje n'abanyamurenge ari umuntu wambwiye ngo njye basuhuza abanyekongo ngo muri Jekamine bavuga ikinyarwanda iriya muri za Rubumbashi namwe ndabasuhuje Imana ibagirire neza buri umwanya rero gusuhuza abanyamurenge n'abandi baturanye nabo bumvuri muri ikinyamurenge nk'abanyindu abafurero ababembe n'abariga murakoze cyane rero buri umwanya wo gusuhuza abacu bo muri Kivu y'Amajyaruguru ndabashuhuje ba Rwanda fone baho aba rero nsuhuje n'abafumbira babashamikiye waho ariko bo muri Uganda abavandimwe bahari n'abahororo yewe ntibagiwe abahana bahangaza Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza ariko pase nta yandi mu kujusiga ntabandi bantu b'abanyarwanda baba handi badafite amazina barahari ni habo muri Rubumbashi ubona narabungutse uhoraho Imana yacu uri Imana ihoraho kandi ikomeye tugushimiye umunsi mwiza w'icyubahiro turagushimira ko wabanye natwe turagushimira ko waturinze twongeye kandi kukwiyereka ngo tugarutse imbere yawe tuva ku byerekeye amahame akomeye wandikishije tutibagiwe ko wadusezeranyije kuzaduha umufasha umufasha rero na wubura ahani ariko twamwakiriye kugira ngo umufasha ari utuyobora mu kuri kose n'umwuka wera twahawe reka rero twese tumuhabwe kuko Satani arashaka ibice ariko ushaka ko tugira kwizera kumwe kumenya umwana w'Imana umucisa w'ubugingo bwacu dufashemo rero kandi utsindishirize twizeye yuko uzabikora ku bw'ineza yawe ubwa Yesu Kristo umwami wacu amen amen hanyuma nkuko twari tubivuze mu kanya ubushize twakoze ikiganiraho twasubizaga bamwe mu banditsi bibazo harimo n'uwitwa Kennedy ariko tuvuga yuko tubafite ikindi kiganiro none mwasorejeho mbere y'icyo ngicyo cyo gusubiza kubirebana n'amategeko n'isabato ubushize rero ubwo musoza mwari mugeze ahantu haryoshye aho pasara avuga ati ngiye hari uburyo ntumva isabato uko nyumva siko mwebwe Eric muyumva ari naho Eric yasoje akubwira ati pasiteri ucunge neza gushobora kuba uri ikigande ku itegeko rya kane ry'isabato hanyuma rero turashaka nibuza kugira ngo duse nkaho dukora introduction kugira ngo tubanze twinjiremo neza ubushize ndibwira nibiki bimwe twe twavuzeho ndahera kuri pasa musisi twavuga kuri ibyo nkugeze aho ngaho tuvuga ku ijambo rikomeye ry'isabato kugira ngo twari tuyumvikanyeho isabato ikibazo cyari ukuvuga ngo ari nacyo kigihari ni ikivuga ngo twubahiriza amategeko icyenda nubwo atari nako biri kuko nubwo ngo twe ntabwo twagiye ku bwanjye nta dini ndimo ntabwo nakwirata amategeko nirata Kristo nayo ngayo icyenda ntabwo nayirata ngiye kuyirata nababeshye ahubwo kirirata Kristo kuko ni nawe kiruhuko cyanjye njye iruhande rw'isabato yanjye isabato yanjye ni Kristo wenda mukanya ndaza kubijyamo muri details kandi mbona ko
ashaka gusobanura amateka y'ibi bintu yuko adataje none na amateka maremare kuko habayeho mu isezerano rya kera kuko isabato yaje amategeko icumi kandi Bibiliya igasobanura neza impamvu ayo mategeko icumi yaje n'itegeko rya kane impamvu ryaje itegeko rya kane ku Bayuda ryaraje cyangwa ku Isirayeli aha ni ukugira ngo noneho twigisabato n'inkomoko yayo haba ku Bayuda ndetse turebe no ku bakristo ba none impamvu bayikurikiza kuko bose ntago bayikomora hamwe Abaheburayo igice cyaho ndibwira yuko turebe igice cyaho no nashatse kuvuga inkomoko y'isabato ku Isirayeli kuki yaje muri amategeko icumi yahawe Abisirayeli aho ngo no tugomba no guhera twibaza ese kuki twebwe twebwe isabato tukwiriye kuyubahiriza dute kuko ntabwo huko yakuweho ariko tuyubahiriza dute ese kuzihe kubera izihe mpamvu gutegeka kwa kabiri igice cya gatanu ngiye kwigisha gato yakurikira igice cya gatanu kino gice cya gatanu amategeko yongeye gusubirwamo arigishwa nkuko yari yarigishwe mu kuva kubera iyihe mpamvu uru nguru rwari urubyiruko rwa rundi rutarimbukanye n'abagome batizeye ahubwo abanarubyiruko bongeye kubwirwa amategeko mu ncamake muri kino gitabo cyo gutegeka kwa kabiri muri aya magambo niho Mose yasobanuye neza ku byerekeye itegeko rya kane asobanura n'impamvu zaryo yagize ati mu minsi itandatu ujye ukora abari ukoreramo imirimo yawe yose ariko wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose ukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa inka yawe cyangwa indogobe yawe cyangwa itungo ryawe ryose cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kugira ngo umugaragu wawe n'umuja wawe babone uko baruhuka nkawe aha tubonye rero baruhuke mwa 15 kandi ujye wibuka yuko wari umuretwa mu gihugu cya Egiputa Uwiteka Imana yawe igukuza y'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse nicyo cyatumye Uwiteka Imana yawe igutegeka kuziririza umunsi w'isabato ahangaha Abisirayeli batari abadiva ariko kuko abadiva baburuhiza kubera umubaho ukora umunsi ubwo wiremwa ariko Abayisirayeli ku mubiri uyu itegeko ryabahawe kugira ngo bajye bibuka yuko nabo bari nkorera gahato mu gihugu cya Misiri bityo kugira ngo Imana ibaruhure ibaho uyu munsi itegeka yuko n'amatungo yabo n'abantu bari iwabo n'aba bavukiyemo abanyamahanga n'aba basuhukiyemo bazajya baruhuka babikorere kandi kuzirikana ko iri tegeko ryabaherewe impamvu uko bari abaretwa mu gihugu cya Egiputa kandi bajyaga baruhuka kuri uyu munsi bakibuka iby'Imana yabakoreye ntabwo bibukaga isiremwa ahangaha naho batandukanye n'abandi b'iki gihe bavuga nk'abadive abayeho abantu za munsi wa karindwi bati abapantekote n'abatisita b'umunsi wa karindwi kuko nabo barahari narabumvise abo ngabo nabo ugiye kubacondoza impamvu umunsi bawufata usanga bahuzagurika ntibazi kuko abigisha babo barabayobeje ariko ahangaha turabona impamvu itegeko ryaje mu mategeko icumi ari nacyo kimenyetso kigaragaza ko aya mategeko n'ubundi yahawe abana ba Isirayeli yose uko yakabaye icumi cyakora twebwe twigisha icyaha icyo ari cyo noneho rero icyaha icyo ari cyo turakimenye ariko itegeko rya kane twumvise impamvu zayo nuko barihawe kuko bari abaretwa mu gihugu cya Egiputa twibuke ko ari amategeko yongeye kwigishwa ntabwo ari ikintu cy'impanuka yongeye none hanonosorerwa urubyiruko rwa rundi rutacumuriye mu butayu ngo rurimbukane n'abakuru b'icyo gihe hanyuma rero
aha ngaha tubagira impamvu zabyo nuko bimeze niba rero bararuhawe mu kuva 31 ho 12 ho dusanga yuko bahawe ibi bintu nk'ikimenyetso isabato amasabato y'Uwiteka yabahereye kugira ngo ababere ikimenyetso iyo turebye kuva ugura ni ya masabato arindwi turarebe isabato yihariye yigihe ya katwasome aratwereka gahunda kwiteye no kuvuga ngo 31 noneho turebe 12 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati kandi ubwira Abisirayeli uti ntimukabure kuziririza amasabato yanjye aho ngo n'amasabato muri rusange kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose kugira ngo mumenye yuko n'Uwiteka ubeza aha ngaha iyo tugiye muri Abakolosayi 2:16 tubuzwa kwita ku masabato iyo tuvuze amasabato na ya yindi yandikishwe n'urutoki Uwiteka nk'uko twabibonye aha ngaha haratubwiye ngo amasabato yagira ikimenyetso hagati yanjye namwe Pawulo ariko arabitubujije kuko ntabwo tureba Pawulo turareba umwuka wera umwuka wera ariwo Uwiteka aha ngaha abwiye Mose ibyo Abisirayeli bagomba gukora twebwe abanyamahanga n'abantu bose b'Imana aricyo twigishijwe mu baki Abakolosayi nuko ibyo byose bitatureba kuko ibyo ntabwo bishobora kutuzanira agakiza Pawulo asobanura ko ibyo bintu byose byari ntabihakana ariko hari icyo bishinzwe byari ibicucu by'ibizaza kandi ibyo bizaza ni Kristo none yarabonetse si nibyo gusoma ku Rusayi ariko ndi kwavuga ku Rusayi 2:16 hanyuma aha ngaha rero tubonye icyo bishatse kuvuga niyo mpamvu agira ati ku 14 nuko mujye muziririza isabato aha ngaha ibaye imwe kuko ari yera kuri mwe uyiziruye ntakabure kwicwa umuntu wese uzagira umurimo akora kuri yo azakurwe mu bwoko bwe mu minsi 6 abarimo imirimo ijya ikorwa ariko wa 7 n'isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka uzagira umurimo akora umunsi w'isabato akabure kwicwa noneho aha ngaha turabibonye yuko impamvu z'ibintu byose amasabato yose uko yakabaye harimo n'iyi ngiyi ni ikimenyetso amahanga azajya amenyeraho Abayisiraheli n'Abaroma bamaze kubigarurira nicyo kimenyetso babamenyeragaho yuko Abayuda bafite idini ryabo ryihariye nta nubwo babavujije kuri kugira gute kuri senga kuko bo icyo bari iby'Imana cyo byari bashishikaje bari bashishikajwe n'ubutware bw'isi no kwirongera ibisoro no gukomera no kwirongera izina mu isi iby'Imana ntibari babyitayeho hanyuma rero aha ngaha tukavuga ngo ese twebwe twibuka iki nibuke Yesu kugeza twamwibuka tubona yuko intumwa n'abigishwa ba mbere ku munsi wa mbere y'iminsi 7 barateranaga bakamanyagura imitsima bakibuka umwami wacu abo ni bagendaga mu kuri niyo mpamvu njye mbabwira nti nubwo byari bimeze bityo ntabwo ubu munsi wafatwaga ikiruhuko wari umunsi wo gusenga no kwibuka ibyo bigakorwa bamanyagura imitsima ku imitsima niyo yashakaga gubirwa Kristo n'igikombe bakagisangiraho niyo murage badusigiye ntabwo ubu tugikora umurimo ni ukwibuka nde Yesu Kristo yakoze iki se yaducunguye mu bibi ujye wibuka niko Pawulo yandikiye Timoteyo Timoteyo 2 rwamwandikiwe igice cya 2:8 ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka bapfuye nkuko ubutumwa nahawe buvuga ako kantu kumve neza ubutumwa nahawe ariko urabyumva neza ako kantu mujye mukumva ese Pawulo ubundi ni umuki ubutumwa yahawe ndi wabumuhaye Pawulo ni umubenjamini akaba n'umuyuda rwimbi arakubwiye ati ubutumwa nahawe this specifically arabote ubwo butumwa rero nahawe nkuko ubutumwa nahawe buvuga ubwo ndenganyirizwa ndetse nkaboheshwa iminyururu nk'umugome nyamara ijambo ry'Imana ryo ntiriboheru ntiribohwa n'iminyururu yes
nico gituma nihanganira byose eh kubwe intore z'Imana kugira ngo nazo zibone agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu gafatanije n'ubwiza buhoraho aha rero ntagiye kure turabona icyo ikingenzi Paulo yabwiraga abizera aha ngaha yari imbohe ariko avuga akantu gakomeye cyane aravuga uje wibuka twibuka Yesu Kristo ryari mu ifunguro cyangwa muri sakaramentu ya Ukaristiya niho tugomba kwibuka ntabwo twibuka isabato kuko itwibutsiremwa ahubwo twibuka Yesu Kristo niyo mpamvu yo twibutse ibindi bitari we tuba duhushanyije n'ibi kandi sishidikanye yuko ubutumwa Paulo yahawe tuba tubuzibukiri bityo tuba tubaye antikristo kuko tuba tuvangavanga ibipfuye n'ibizima baravuga mu mibare ngo negative plus negative equals negative nufata ikintu cya negative cyangwa kibi ukakivanga n'icyiza ari cyo positive bihinduka byose negative niyo mpamvu rero tugomba gufatanya ubutumwa bw'umwimerere bwahawe Paulo bwahawe n'intumwa ngo tubuhirire ukundi tuvangemo ibindi bitari ngombwa tubikoze dutyo umutima umwuka twahawe atuma tugira ipfunwe kuko dukoze ikosa rero wowe ubwo ni ukuvuga ngo watangiye kwinjira usobanura uko wumva isabato isabato gitangiye mu mizi ayikomoka uko yatanzwe ubwo simvuze isabato yayi hari isabato gankuru iyo sabato nkuru rajya mu mukanya ijyanye na niremwa kuko hari abadushinja ngo siyo sabato mwe murayikurikira ukabazutse mwebwe iriya yamanu abaro dukurikira twe turakurikira isabato twateguriye kuzajyamo tukaruhuka kandi dufite aho tubikura nabyo biri muri bibiliya ariko kamengarukiye aha ngaha kugira ngo mbane sasa ibyo nashaka kuvuga isabato abisirayeli baruhukaga ari nayo amadini ya gikristo y'iki gihe ayobeyemo bashakaga kuyiruhuka ariko batazi neza inkomoko yayo niyo Paulo yavuze ngo bashegera ibyo batazi ururwa turabona inkomoko n'impamvu yatazwe koko mu by'ukuri byari bikwiriye kugira ngo abisirayeli bajye bibuka imana yabakuye mu gihugu cya kuko hari ikibazo bakuyemo cyari gikomeye twebwe twibuka Yesu wadupfiriye akadukura mu buretwa bukomeye bw'icyaha yes ariko se ubu natari Kristo ninde muntu wakuvana mu cyaha koko ku cyaha ari kavukire ariko twari mwariyo natereri umuntu akubwiye ngo ikintu kizakurokora no kutazakora icyaha uwo muntu sizo umuntu ugize kumbwira akantu karansetse ngo hari umuntu waraguriye ngo magane yarahanuriye Habyarimana waramubwira ngo kugira ngo utsinde iyi ntambara nuko uzaheka ihene ukayivana ikanombe ukayigeza Kacyiru idahebe bye ariko abantu bayibukira abandi koko iyo nsinzi koko yashoboka ihene koko byashoboka igihe leta yarahebe none se byakunda ubona ishyizamo n'ikikura ni nkuko nanjye wambwira ngo masaha 20 kizagutwara mu ijuru mu mpagarike yawe nuko bwakwira utagize ukucumura imbere y'Imana haba mu bitekerezo mu kuvuga cyangwa mu gukora ibyo ko nabyirengera hanyuma pase ni ukuvuga ngo wowe kandi urongeye ubaye nk'aho agaruka mu kiganiro cy'ubushizeho twakoze dusubiza ibibazo kuri Canada yagaragaje ko hari isabato y'ikiruhuko ku mana mwiremwa hakaba n'isabato tubona yahawe bene Yakobo hariya mu butayu nk'uko bidusomye mu gutegeka kwa kabiri ngo ndumva ari uhagaze hanyuma waduhere Eric microphone tuko nawe akagira icyo yumva nawe abivuga yo by'isabato murakoze uyu munsi rero rwose ndi buze kuvuga amagambo menshi oya yavuge rwose abantu banshinje ko ntakunda kuvuga baranibasira umunyamakuru ko banyima ijambo umunyamakuru ararengana isanzure rwose uyu munsi rero ndi buvuge menshi ariko mfite impamvu yo kuvuga menshi kuko nibazo byabajijwe ubushize mwumvise ko ikibazo cy'isabato kiri mu bantu dukwiye rero kucyumva neza cyangwa se tukabaza bibiliya iki bivugaho ibisigaye bikaba umwuka w'Imana wo kwemeza umutima w'abaduteze amatwi mbere y'uko mvuga ku isabato sinzahwema kugaruka ku kintu mpora nshimangira tujya twitiranya mu kiganiro cyacu yuko agakiza ari ubuntu kubwo kwizera uhereye kera kose kugeza igihe Yesu Kristo azagarukira agacungura intorezi twagiye tuvuga ku bijyanye n'isezerano rya cyane n'isezerano rishya ku ruhande rwanyu mukavuga muti isezerano rya kera ni biriya bitabo 39
bibanza byanditswe mbere yuko Yesu Kristo avukira mu isi. Nanjye nkavuga ntari ko iryo ntabwo ari ryo sezerano rya kera. Habwo isezerano rya kera ni kontra. Isezerano si kontra hari ni kontra Imana yagiranye n'abantu mu gihe cya Mose. Iyo kontra yari iteye iti mu kuva 24 umurongo wa mbere kugeza uwa 8. Mwihangane ko mpereye hano kuko niho ruzingiye ku mugani wa muririmbyi. Kuva 24 umurongo wa mbere kugeza uwa 8 tumone no contract. Imana ibwira Mose iti uzamukane na Aroni na Nadabu na Abihu n'abakuru b'Abisirayeli 70 mwerekeje aho Uwiteka ari namwe musenge mukiri kuri. Mose bari we wigira hafi y'Uwiteka wenyine bo ntibamwigire hafi kandi abandi bantu ntibazamukane nawe. Murongo wa 3 maze araza abwira abantu amagambo y'Uwiteka yose n'amategeko ye yose abantu bose. Bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Mose yandika amagambo y'Uwiteka yose azinduka kare yubaka igicaniro hasi y'uwo musozi n'inkingi z'amabuye 12 zinganya umubare n'imiryango y'Abisirayeli uko ari 12. Atuma abasore bo mu Bisirayeli batambira Uwiteka ibitambo byoswa n'inka z'ibitambo by'uko bari amahoro. Mose agabanya amaraso mu bice bibiri bingana kimwe agisuka mu nzabya ikindi akimisha ku gicaniro yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu baramubwira bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Murongo wa 8 maze yenda ayo maraso ayamisha ku bantu arabwira ati ngaya amaraso y'isezerano Uwiteka asezeranye namwe nk'uko ayo magambo yose ari. Kontra Imana yagiranye n'abantu abantu bakiyemeza kuzasoza iby'Imana ishaka nibyo nsobanura nk'isezerano rya kera. Iryo sezerano ritigeze ryubahirizwa kubera yuko mu muntu hatarimo ubushobozi bwo gusoza iby'Imana ishaka, ahubwo baracumuraga bakagwa rwose nk'uko amateka y'Abisirayeli yagiye abitwereka. Ariko kubakomera ku isezerano ry'Imana mukanya pasiteri abigarutseho iby'Abisirayeli ko urubyiruko ariko rwongeye kubwirwa iby'amategeko kubera ko abandi ngo banze kwizera. Niko ni ryo jambo pasiteri akoresheje. Kwizera kwakomeje kuba urufatiro rw'agakiza kamwene muntu. Kwizera uzaza kubacungura ubuntu bw'Imana bwatanzwe nicyo cyonyine kirimo agakiza. Twabisomye mu itaha gice cya 3 murongo wa 15 ku Imana ubwayo yatanze igisubizo cy'ikibazo cy'icyaha atari uko umuntu abigizemo uruhare nk'uko abangaba bavuze ngo bazabikora, ahubwo Imana yavuga iti nzashyira urwango hagati y'umugore n'inzoka ariyo Satani. Kandi Abefesi gice cya 2 murongo wa 8 n'uwa 10 dukunda kurisoma kenshi twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera ibyo ngibyo. Kwizera nde? Yesu Kristo. Uwo Yesu yatanzwe ryari? Dasoma mu byashu gice cya 13 murongo wa 8 naryo nisomo abantu b'Imana bakunda Bibiliya bazi rivuga iby'inyamaswa yavuye mu nyanja. Ariko ndisomera umurongo wa 8 gusa uravuga ngo abari mu isi yose bose bazayiramya inyamaswa umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Nuvuga ngo Imana yatanze igisubizo. Iryo ni ryo sezerano rishya kandi igihe gikwiriye gisohoye nk'uko amagambo y'Imana abigaragaza. Yesu Kristo yaraje yitangira umunyabyaha. Iri sezerano se riteye riti ni ugucungurwa k'umuntu agatsindishirizwa ku by'amategeko yamuregaga. Ariko ntabwo birangiriraho gusa, ahubwo Ezekiyeli 36 murongo wa 26 amagambo Pawulo yongeye gusubiramo cyangwa se igitabo cy'Abaheburayo gisubiramo kuko ntabwo twumvikanye ko ari Pawulo wacyanditse bye kudutera urujijo. Atubwira yuko Imana yasezeranye ko Kristo nagera mu bugingo bw'abamwakiriye azandika amategeko mu mitima yabo. Ibyo ngibyo Pawulo nanone abisubiriramo Tito amubwira iby'ubuntu bw'Imana buzana abantu bose agakiza bwabonetse. Tito igice cya 2 mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2 murongo wa 14 kuko ubuntu bw'Imana buzana abantu bose agakiza bwabonetse kandi ubwo buntu ntabwo bwabonetse ngo birangiraho gusa, ahubwo murongo wa 12 uravuga ngo butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda kandi dukiranuka
twubaha Imana mu gihe cya none dutegereje ibyiringiro by'umugisha ibyo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiriye kugira ngo ducungure mu bugome bwose ubugome twarabisobanukiwe yuko ari ukugomera amategeko transgression of the law kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ryo gukora imirimo myiza izo ni ingaruka zizanwa no kwakira ubugingo buboneka muri Yesu Kristo ni ishyaka ry'imirimo myiza nuko rero isezerano rya kera ryasajishijwe no kwiyemeza kwa mwene muntu kwazasuza iby'Imana imusaba ntabwo ari ibitabo 39 bya Bibiliya byanditswe mbere yuko Yesu Kristo avukira mu isi impamvu ni iyihe mvuga ibi uzasoma igitabo cy'Abaheburayo nyine twari turi kuvuga usoma igice cya 11 gisa nkaho gitanga summary y'abantu bagendanye n'Imana muri icyo twita isezerano rya kera babandi bavugwa mbere yuko Yesu Kristo avukira mu isi bavuga ngo kwizera niko kwatumye kwizera niko kwatumye kwizera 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 rero Bibiliya yose ijambo ryo gukizwa ni Yesu Kristo icyakora babayeho mbere yuko avuka bari bizeye yuko azaza ababayeho nyuma twizeye yuko yaje kandi akaducungura ikindi Timoteyo yandikiwe na Paulo rwa kabiri rwa Timoteyo gica cya 3:16 ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumanira gukiranuka cyangwa se kumushishikariza gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose maze Pawulo amubwira amwihanangiriza ati ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu zaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azabonekaje kwimingoma ye ubwiriza abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibanezeza bazigwiriza abigisha babuje n'irari ryabo kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri bazayoba bakurikize imigani y'ibinyoma aya magambo Pawulo abwira Timoteyo ngo ibyanditswe byera ibyanditswe byera Timoteyo yavugaga ni wa mugabane w'imyandiko za kera ibitabo 39 dusangamo abizera icyakora muri iki gihe nyine yanamubwiye yuko azaduka abantu bigisha ibigoramye bakikururaho abigisha abo generali ryabo nahanje nawe rero kuzirikana ko agakiza ari ubuntu kubwo kwizera Erike nicyo ngicyo avuga kibazo nuko mugarutse ku bintu twavuze ubushize kandi murabi prononsura neza kuri iryo sezerano none se ko bitarumvikana jarite kuri iryo sezerano rya mwavuze aho mwagarutse ubivuga gutyo pasere kagira gusubishamo ugasanga uko ubigarutse kandi se kumwasoje mubivuganye kuri iryo sezerano rya kera kuko wibanze hariya pasere kubaza ngo none se ibyo nyine Mose Imana yamubwiye nabari yakabibabwira ni ibiki akuye kagarutse pasteur cyane wowe urisomera uko Mose yaje agahita abwira abisere ko ibyo yavuze ni ibiki yababwiye bakavuga ngo ibyo uwiteka dutekize byose tuzabikora aho niwe mwatinze none wowe witugaragaza ko yahise azana nayo maraso ni ibiki ariko ntago turamenya ibyo yababwiye bakavuga ngo bazakora ni ibiki ibyo narabivuzeho ni amategeko aha ni ukuvuga ngo rero base niwe azavuga ati rero yaba amategeko byose nibyahanuwe bikubiyemo aho ngaho muri bira bitabo byose ari nabyo abisere biyemeje gukora ariko urumva uragara gukonyeka vuti rero hoya ntabwo ari bira bitabo 39 hoya ahubwo ni nuri ya murongo wonyiro ku cya 19 gusa uruhande rw'Imana rw'ibyo Imana yasabye abantu nta nubwo byahindutse rega n'ubu ngubu nibyo dusabwa ku ruhande rw'Imana no gusohoza ya mategeko n'amasezerano nibyahanuwe nkuko biboneka mu ijambo ry'Imana Pawulo amaze kubwira Timoteyo ngo ajya akomeza ku ruhande rw'abantu biyemeje ko bazabisohoza mu mbaraga zabo bwite igisubizo cyanjye rero cyo gutandukanya isezerano rya kera n'isezerano rishya nicyo niyo mpamvu nabigarutse werega nicyo kiki ni wo mutima w'ikibazo
nagarutse nerekana yuko isezerano rya kera ridashingiye kubihe yuko byabayeho mbere ya Yesu ahubwo isezerano rya kera rishingiye kuri contract nyine ku muntu n'Imana iby'Imana isabye n'icyo umuntu agambiriye mu isezerano rya kera umuntu yagambiriye ko azabikora kandi ubwo yifuje kujya aho Imana iri kuko bagiraga ubwoba niko ijambo ry'Imana yatubwiriye bohereza Mose ngo abibyumvire barazara Mose nawe atanga raporo yuko basezanye ko bazabyumvira ariko isezerano rishya rero niki Imana ubwayo izakora bidashingiye ku muntu basomye muri Genesis mu itangiriro cya 3:15 kandi tubibona mu Bagalatiya ko igihe gikwiriye gisohoye Yesu Kristo yaje akitambaho igitambo kugira ngo umunyabyaha atsindishirizwe nawe kandi ngaragaza ko igihe umuntu yemeye kwizera icyo Kristo amukoreye cyo gutsindishizwa nawe ubuntu bw'Imana bukorera muri we bumwigisha no kugendera mu mirimo myiza nkuko twabibonye Imana Pawulo abyandikira Timoteyo dushaka kutwita kugira ngo tugere ku isabato tusubiye inyuma cyane nk'ubu burya ari ikintu gishya kandi cyadutse isezerano rya kera ntabwo ririho kuko avuze yuko ngo ligarukira kuri babandi andetse atanga yuko n'ababandi bahamwa muri 11 abaheburayo ngo bivuga abantu bakijwe no kwizera ariko mbere yo kuzamuka umusozi kwa Mose kandi ibyo bintu ntabwo bihuriye n'ukuri kuko turabonamo abitwa iyo tusobye abaheburayo cya 11:32 ba Samusoni barimo harimo ba Gideyoni ba Samusoni ba Yefuta ba Dawidi na ba Samweli aha rero babihabanye nuko nicyo yaravuze icya kabiri kuvuga yuko bari abantu bavugwa bananiwe bikagarukira hariya ni ukuvuga ngo mu gitabo cyo kuva ibindi bitabo byose bisigaye bitabareba 39 ntabwo twavuga yuko ari by'ukuri kuko abahanuzi bose icyo bahanuraga muri Isirayeli kwari ukubwira Abisirayeli cyangwa urubyaro rwa Yakobo yuko rutagenze neza rukurikije amategeko ya Mose umuntu w'Imana kandi ayo mategeko niyo dusanga hariya yahamishijwe amaraso y'inyamaswa cyagiye ku musozi wa cyagiye bavugaga bati ibyo Uwiteka avuze atugitse bisu tuzabikora yes ni ibyo rero byakomeje abahanuzi n'icyo cyabazanaga buri gihe kwari ukuza kwibutsa abana ba Isirayeli ko bateshutse ibyo rero aha bikura nabyo n'urundi rujijo ntamenye neza uruturutse ariko reka twe gutira muri ibyo uko ni teolojia dede byazajya akaduruvaya abantu katwibande ku isabato niba ngo byo tuzabikurikiraho yego ariko ibyo tutubyihure ko birasekeje ahubwo umuntu yajya no kuraguza atari nk'abantu bizera kugira ngo rebe ibintu aho bituruka kuko ntabwo umuntu usanzwe yabimenye mperereke kugira ngo akomeze ku isabato kuko wari watangiye kuyivuga wowe reka vuge isabato hanyuma jewe ndaza gutagira no mvuga isabato yubahirizwa n'abadivantisiti yuko atari turuka muri bibiliya cyo nikize kuba cintege ariko niko kimeze ndaza no kuvuga uburyo uwo mwuka waje mu gihe cy'intumwa ugatsindwa ari ikintu gikomeye cyane ariyo kimenyeso twahawe kigomba kuturanga twese kandi gukomeza kuko yari agifite ijambo bugiye neza ibyo njya gukora ndavuga ko ku isabato namaze kuvuga amateka yayo ndaza kuvuga noneho uburyo mu isezerano rishya ry'umwami wacu isabato yashatse gukoreshwa n'igikoresho cya Satani igatsindwa ku bw'ubuntu bw'Imana abari bahari bakaduha umucyo tugomba kugenderaho natwe noneho kandi tuze no kureba isabato yubahirizwa n'abadivantisti ndaza kuba precise vuga abadivantisti kuko baba ababatista b'umunsi wa karindwi baba patikote b'umunsi wa karindwi uwo mutego bawuguyemo kubera inyigisho za kidivantisti ubwo no kuvanga icyanyuma wende nge nakongera no kuza gusoza we pastor utweretse ko uyu munsi twe tugomba kuyubahiriza na Eric natwereka ko tugomba kuyubahiriza ya murakoze pastor ashobora kuba yanyuvise nabi ku gihe cy'abagice cya 11 ariko
ahari umuntu ukurikije cyigisho kugira ngo tutabitindamo yaza gusubiza inyuma kumva ibyo navuze ntabwo navuze yuko isezerano rya kera nirengagije abo bantu b'Imana babayeho kera abantu waba Abeli n'abandi kubera yuko narabivuze ntose ubwa mbere mbivuze ku isezerano rishya rirusha ubukure isezerano rya kera icyo nshimangira cyane no ku isezerano rya kera ari ukwiyemeza kw'abantu mu gisezerano rishya ari ukwiyemeza kw'Imana kwizasoza ubushake bwayo mu mitima y'abantu bemeye kwakira ubwo butumwa reka nigire ku isabato yego isabato twarayibonye tumaze iminsi tubivuga ariko ntabwo bintera ipfunwe kubisubiramo tubona isabato bwa mbere mu itangirishye cy'akabiri umurongo wa mbere kugeza wa gatatu reka nze gusaba kwako ibintu ari byinshi abantu b'Imana baze kwandika amasomo kugira ngo bajye kwishakashakira nkuko nkunda kusaba abantega amatwi kugira ngo bajye gushakashaka ngo bumve ko ibyo twavuze ari ukuri itangira igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza wa gatatu tubona Imana irangiza imirimo yayo yo kurema iruka ku munsi w'isabato yakoze ibintu bitatu icya mbere yarawuruhutse icya kabiri yarawejeje icya gatatu yawuhaye umugisha ayo magambo ari mu itangira igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza wa gatatu nyiraho isabato yabayeho mbere yuko icyaha kibaho ntabwo rwose isabato ifitanye ikibazo n'icyaha ngo bifite ibyo yashushanyaga bibe byarasohojwe no gucungurwa k'umuntu ku musaraba ubwo Yesu Kristo yapfiraga umunyabyaha oya ni kiragano cya kera Satani ataraza kugusha Adamu ntabwo nirwa mvuga byinshi cyane gusubiramo amateka kuko ariko ntabwo tubona isabato yongera kugaruka mu mateka y'Abisirayeli kugeza igihe abayuda no Abisirayeli ndavuga abantu b'Imana guhera kuri Adamu gukomeza ntabwo isabato yongeye kuvugwa mu gitabo cy'itangiriro kugeza igihe Abisirayeli Imana yabavanye mu bubata bw'Abanyegiputa tubona isabato yongera kugarukwamo rero ucyeza twabiganiriyeho mu kuva igice cya 16 batubwira iby'uko Imana Abisirayeli bivovoteye Uwiteka yuko bagiye kwicwa n'inzara mu butayu nuko Imana ibwira igisubizo Mose iramubwira iti genda ubwira Abisirayeli ngo uyu munsi ngiye kubagaburira nzabagaburira ibyo kurya bivuye mu ijuru ubwo ndi kuvuga mu magambo yanjye ariko igice cya 16 cyo kuva kirabisobanura neza muri ayo magambo Imana yabwiye Mose iramubwira iti mujye murya mujye mutoragura ibyo mubasha kumara mu minsi yose keretse ku munsi wa gatandatu nibwo muzajya mutoragura inkubwe ebyiri kugira ngo muzabone ibyo kurya ku munsi w'isabato kuko ku munsi w'isabato ntabwo ibyo kurya bizajya biboneka ibyo twarabisobanukiwe birasobanutse neza ariko aho ngaho reka tuhihorere twarahavuze ahubwo twigire ku itegeko rya kane wibuke kweza umunsi w'isabato iryo naryo turarizi mu kuva igice cya 20 umurongo wa 8 kugeza wa 11 diri nononsoye ku mugani w'imvugo ya pasiteri ndayikunda itegeko ry'isabato ubwaryo riri nononsoye kuko rigaragaza icyaricyo icyambere tugaragariza yuko iryo tegeko atari rishya ahubwo ritwibutse cyabaye n'ukwibuka yuko byahozeho barabwira ngo ubibuke kweza umunsi w'isabato icya kabiri cyo kuzirikana mu itegeko mu minsi itandatu ujye ukora bari mukora mu imirimo yawe yose kuwa karindwi uruhuke icya gatatu ni impamvu y'iryo tegeko impamvu bakwiye kuryibuka umurongo wa 11 warabitubwiye kuko Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi n'ibimwe byose mu minsi itandatu ikaruhuka ku munsi wa karindwi nicyo cyatumye iha uwo umugisha umunsi w'isabato ikaweze niyo mpamvu isabato yabayeho Pasteri yadusomeye isomo ryo mu kuva 31 umurongo wa 12 kugeza wa 18 nari nzi ko ntarisoma kubera ko yarisomye ariko hari ukuntu yabivuze numva nyine nta kundi ndaza kongera ndusubiremo abantu babyihanganire 31 umurongo wa 12 kugeza wa 18 ari dagusoma 13 kandi ubwira Abisirayeli uti ntimukabure kuziririza amasabato yanjye kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe aya magambo tukiyasoma dushaka kumva yuko ari ya masabato turi ndibuze kuvuga mu kanya kwa yavuze ngo na masabato arimo n'iri sabato ariko ntabwo ari ko biri
nahise njya kureba version y'icyongereza King James ngo ndebe uko ba translatinze irisoma. Ahari mwankundira nkabisoma. Ngira ngo turemenya yuko ubuhinduzi nabwo bujya bugira intege nke. Murongo wa 13. Speak thee also unto the children of Israel, saying, Verily, my Sabbath keep. For it is the Sabbath. For they are signed. It is a sign. Muyandi magambo nubwo abantu bakoresheje ubwinshi bw'amasabato. Translation uko yivuze ntabwo ushaka kwikura muri context da none. Aravuze ati remember to do what to remember to end them. You shall keep the Sabbath therefore. Aha. Yes. Aha ngaha. Yes, your translation. Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily, my Sabbaths ye shall keep. Amasabato yanjye yose muzagira mute, muzajya muyubahiriza. For it is a sign between me and you throughout your generations. Ahangaha, for it is. Ariko hari yavuze mu bwinshi. Ntavuze mu bwinshi se. So rero wasemuye hariya no mu cyongereza. Niba vuze ngo mujye muyagira ngo ari komere ko ngo ribaye kimwe aha ngavuze mu kintu kimwe ngo ari kimwe gicogati yange namwe cyo no gufuzwa twaragitindaho cyo principle iri hari yagiye nemera nuko isabato ari kimenyetso nubundi cyabana bayisiraye icyo cyo twagira icyo ndashaka kuvuga nuko aya masabato ari butandukane n'andi masabato turi bubone mu yindi mirongo kuko no mutwavuga ngo itegeko ry'isabato rera aya masabato nuko abaye menshi ariko ni isabato y'umunsi wa karindwi mujye mwibuka gukomeza isabato y'umunsi wa karindwi murongo wa 14 uhita unabisobanura neza nuko mujye muzira isabato kuko ari yera kuri mwe iri somo ntabwo ndetindaho naringiye kurivuga kubera yuko pasiteri numvaga yenda tutazirikanye ko ari iri isabato y'umunsi wa karindwi Yesaya 58 murongo wa 13 Yesaya 58:13 ubwo harayo nsimbutse ndabona tutayarangiza 58:13-14 risomo ryo kuzirikana cyane haravuga ngo nuhindukira ntukandagira isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera ahubwo ukita isabato umunsi ukita isabato umunezero umunsi wera w'Uwiteka ukawita uw'icyubahiro ukawubaha ntubikigenge ntiwishakire ibyo kwinezeza ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe nuko uzishimira Uwiteka nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu kandi nzagutungisha gakondo ya sogokuruza Yakobo akanwa ku Uwiteka niko kabivuze exactly aha rero kwirutse twari umwanya reka nibutse uyu mwana wanje kugira ngo umwigishwa wanjye nyakuri ni ukuvuga ngo ibi Yesaya yavugaga kuko iyo twiga ibi yavuze avugaga bize teolojiya ariko teolojiya nta nubwo iha abantu umwuka w'Imana ariko nibura ishyira abantu setting yo kumenya ibintu ni ukuvuga ngo ibi Yesaya yavugaga ntabwo bitandukanye n'icyo twabanje kwiga tubwiye cya kindi kiri hehe cya kindi tubonye kirimo kuva kubera ko ni itegeko Mose yabahaye aha ngaha Yesaya yaravugira muri context y'isezerano rya kera bahawe aha rero harimo kuko buriya icyo nkundira Imana ntabwo ikorera hanze y'ibyo yabwiye abantu aha ngaha irakorera muri Europa baroparete nyina muri rya sezerano kuko Imana burya yo izo umuntu kandi mubaza ibyo yamuhaye kuko nubundi baravuga ngo nta muntu wakwibyo atabikijwe ibi rero nibyo arimo abibutsa kubizana nk'umukristo ukazana ibi bintu mu byukuri ubuduhemukiye kuko ibi bintu ntabwo ari ibyacu usibye ko nk'umwigisha w'umuhanga hano yahakura inyigisho yahera hafasha abakristo ba none ashaka guhuza isezerano n'irindi kugira ngo ababwire kuko abana b'Isirayeli hari ikintu tuba twigisha ibi rivuga ngo batubereye akabarure hano niho wahera uhereye natwe iyo twahawe mu isezerano rishya
utarisohoje ntabwo uzajya mu bwami bw'Imana nkuko nabo banga batashoboye kuba mu gihugu amahoro uko batumviye Mose ubugaragu w'Imana murakoze rero iri somo nge ndibonamo amasezerano akomeye cyane ku murongo wa 14 uzishimira uwiteka nanye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu kandi nzagutungisha gakondo ya sokuruza Yakobo akanwa ku uwiteka niko kabivuze bishobora kumvikana bya byose pasiteri ashobora kubyumvikanisha nkaho ari gakondo yo muri Isiraeli ariko mbona yuko ari n'amasezerano y'abantu b'Imana ko rwose nibishimira kugendera mu by'Imana ibasaba bazasozwa amasezerano yo guhabwa ubugingo bushya bakishimira muri paradizo y'Imana ibyo mbishimi mbisingira kuri Yesaya 36 ese mwese nkabanza nk'expose oya nagira ngo hukantu ka video kimwe yigikire ndagushikira rwose aho ngawe umwigisha mwiza areba abishire ariko batubereye akabarore uko bananiwe ntakaba yabihuza n'isezerano nishya ese twe turasabwa iki kuko kandi muri bibiliya birahari kugira ngo tutazamera nk'aba ngaba batumviye Mose n'abahanuzi bikarangira igihugu cy'Isiraeli kibambuwe uyu nguyu igihe yavugaga bari batarajyanwa na bunyago uyu Yesaya mu bajya Babiloni kandi yahanduriye ubwoko bw'Abayuda ariko aha ngaha turabona ko ibi yababwiye byaciye ntabwo ntacyo byabamariye nose Yeremiya we ntiyaje akabaririra ntabwo byabuje kujya hehe i Babiloni ko batumvira Uwiteka kimwe natwe rero niko tumeze iyo tumvira Imana nk'uko twahawe ibisezerano ryacu tuzamera nk'aba ngaba byo rusa udakwemera yarakomeje Yesaya atubwira iby'ijuru rishya n'isishya ari nacyo nshingiraho mvuga yuko ibitabo byanditswe mbere ya Yesu bidasobanuye ko ari isezerano rya kera nk'uko nyine nabivuze karuretse ko tutari bubivugeho kugira ngo impaka zitaba nyinshi abigisha baduteza amatwi nabo bagiye kwihiga avuga iby'ijuru rishya n'isishya rero ibyo dutegereje uyu munsi ageze ku murongo wa 23 Yesaya 36 murongo wa 23 uratubwira ngo igihe kizaza icyo genda gitegereje uhereye mu mboneko z'ukwezi ukageza mu mboneko z'ukundi no guhera ku isabato ukageza ku yindi abana bose bazajya baza gusenga imbere yanjye abana abantu bose preto abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye ni ku Uwiteka avuga iri somo naryo riranyereka yuko isabato yatanzwe mu gihe cyo kuremwa no mwisishya tuzishimira kuba muri uwo munezero w'isabato kuko nta sano ifitanye n'icyaha nyine iyi rero ni ya sabato iri ku bisate bibiri by'amabushi nyasabato ni sabato iri ku bisate bibiri by'amabuye tubisoma mu kuva igice cya 34 uhere ku murongo wa mbere kugeza wa kane ariko mu nkunde nsoma 28 kugeza 29 kuko ni ingenzi ko misoma 34 kuva murongo wa 28 na 29 amara nayo n'Uwiteka uwo ni Mose iminsi 40 n'amajoro 40 atarya umutsima atanywa amazi Uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano niyo ya mategeko 10 na amagambo ari ku bisate by'amabuye nta kibazo cyakora sindasoza urabona ari utundu nari bwibuke twose nta kibazo rwose ubundi kuko ucamo se nkucamo no kugira ngo nyine kuko turimo ubu twahinduye intuza turavuga ku isabato kandi rero kugira ngo nze kwibuka byose ntabwo byakunda ariko kandi ntagacamo muri ubu n'uburyo urabona umwuka niwe ugomba kutwigisha mu by'ukuri aya magambo avugwa hangaha we mwene data avuze ijambo ribabaje aravuze ngo tegereje uwo munsi no kuvuga ngo uyu munsi wageze cyane ariko ntabwo babizi no kuvuga ngo aha ngaha barafara ritashye se ijuru rishya 22 nkuko ijuru rishya n'isishya nzarema bizahoraho imbere yanjye ivyo byo biri mu zagiye uko nitwari byatwinjiramo ngo niko iyo ni comparison no kugereranya niko urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho niko Uwiteka avuga noneho akavuga ngo igihe kizaza hanga birahindukanye bihindura ntabwo igihe kivuga kizaza ntabwo ari ijuru rishya n'isishya ahubwo hanga kizaza kivugwa ni ikihe ni uburyo Imana so yatuyiramya ngo uhereye ni ku Uwiteka avuga igihe kizaza uhereye mu mboneko z'ukwezi ukageza mu mboneko z'ukundi no guhera ku isaba tukageza ku yindi abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye ni ku Uwiteka avuga icyo buhanuzi aha ngaha buvuga
baratwereka ko abantu igihe kizaza ariho iki turimo cyo gusenga Imana mu kuri no mu mwuka kandi iminsi yose kuko abantu uhereye ku mboneko z'ukwezi ukagera kuzindi ni ukuvuga ubwo ni uburyo bwo kubwira abantu uko babaraga ibintu yarigeze kubona abantu nasomye agatabo k'umuntu witwaga Akinwa Chebe Akinwa Chebe yajyaga kera bajyaga bavuga iyo muri Nigeria abantu bitaba yibo bajyaga babari bihe bakurikije amasoko ati hashize amasoko ane ngo ni ukuvuga isoko ryabaga ntariwe mu cyumweru yavuga amasoko ane bikaba bivuza ukwezi none haba ngaba nabone uko babaraga bati imboneko z'ukwezi kugeza kuzindi no kuvuga ku isaba tukagera ku iruvuga iminsi yose buri munsi abakirisho basa kuvuga abantu bazajya bansenga ni ukuvuga ngo twebwe abishye basengera Imana mukuri no mu mwuka ntabwo tuyisenga dukurikije iminsi hari n'abantu bajya bakubwira ngo gusenga kuwa kangahe ibyo nabyo uzabona abo tupfa nk'ibyo bahubira gusenga ku cyumweru batusenga ku munsi w'inyamaswa kandi mu gusenga dusenga iminsi yose aha rero bikaba bivuze ari akandi kantu gashya kaje abigisha batya baba bashaka kugira ngo bumvikanishe ku isabato no mu ijuru izabihari kandi isabato mu ijuru impamvu izabidahari nta munsi wo gukura uzabahari iminsi yose ni isabato kimiso dikizurikira ubu kubera izo mpamvu rero iyo ufatishe ubikoze utyo ijuru tujyamo buri hinduke rizaba ribaye isoko aho abantu baba bakora imirimo y'agahato none bakagira umunsi wo kuruhuka ibyo ntabwo bizabaho kuko data aba twese ari mu kiruhuko kuva yarema iyo kiruhuko tuzinjiramo wenda aho nazaza kwasoma nitujinjiramo imirimo n'imihati bibiliya izabivuga ngo tuzatubiruhutse none natuzagira umunsi wo kuruhuka mu ijuru hazaba hari imirimo tuzaturi inkorera agahato n'ubundi aha rero nashaka kurangiza avuganyo mvuganyo ngo abo rero bazakora batyo mu mwaka 2024 ngo nuko bazasohoka bajya kureba intumbi z'abancumuye kuko inyo zabo zitazapfa kandi umuriro ntuzime ngo kandi bazatera abantu bose gushishwa ni ukuvuga ngo ibingibi abangaba bakorera Uwiteka Imana data bano basenga aribo twebwe bafite isezerano byo kuzareba iherezo ry'abanyabyaha bazacumura Uwiteka ibyo rero ni amasezerano abiri hari amasezerano y'abazabana n'Imana iteka ryose hari n'amasezerano y'abazacumura ntibumvira Uwiteka ariko bivuzwe na Isaya mu kurangiza kwe ahanura twiga teolojiya batubwiye ko igitabo cya Isaya gifite ibitabo 66 39 bigiye kandi kuko ibisomyo usanga ari byo bivuga isezerano rya kera noneho 27 bya nyuma usanga bivuga kuri Kristo ari we biherezaho bimuhanuraho n'uburyo ubwami bwe buzamera ibyo nibyo sinabijyamo nanjye ni teolojiya wa mugani ariko gusa ndakwereka akantu karimo kandi nibwire ko ari akantu keza urakoze ku murongo wa 25 usomye kuko uzafasha abasomyi ndagira ngo mbwire abasomyi mujye mu byanditswe mwe gukomeza kudutega amatwi gusa mushakashake mumenye ukuri niwa mukunda umwami wanyu ayo magambo arerekana isezerano ry'ijuru rishya n'isi nshya niko bivuga ndetse umurongo wa 24 urasobanutse kandi utubwira yuko nyine icyo ari igihe kizaza kera aho abantu bazabageze mu bwami bushya abanyabyaha barimbutse pasi ramaze kusoma ntabwo ngusubiramo Uwiteka afashe akantu kamwe gusa nkarangize ako ndangiza nuko abantu twe bari mu isezerano rishya bagomba kumenya ko twatangiye kwinjira mu ijuru icyo kintu cyo cyangwa abantu bacyumve kuko iyo bibiliya avuga uyo ni na isabato ushaka kugeraho mu kanya asobanura isabato yanjye iyo wizeye Yesu Kristo winjiye muri cya kiruhuko ntabwo tukiri ku isi ariko bwa buruhuko twarabwijije ubwo buruhuko twabwijije kugira ngo mu rugendo rwacu tube dufite ibyiringiro byo kuzajya muri bwa buruhuko turangije urugendo rwacu rwo ku isi mu yandi magambo ikidutandukanya n'Imana ubu ni umubiri turimo kuko ariyo tugomba gusohoza ariko gahunda twayijijemo byararangiye ibi rero nabivuga bari mu ijuru ntabwo bivuga abari mu ijuru nyuma y'uko isi irangiye biravuga no kuri twebwe abari muri Kristo Yesu aho ngaho rurakwemeranya nabo murakoze maze kuvuga isabato yo ku mategeko 10 reka nigire ku masabato nasezeranye yuko nzavuga iby'amasabato amasabato iminsi mikuru n'imboneko z'amezi ndasoma mu guteka kwa kabiri mu gice cya 13 murongo wa 16 haravuga ngo uko umwaka utashye abagabo bo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'Uwiteka Imana yawe ibihe bitatu babonekere ahantu izatoranya bayiboneka imbere mu minsi mikuru y'imitsima itasembuwe
no ku munsi mukuru ukurikira amasaba atarindwi no mu minsi mikuru y'ingando ariko ntibazaza ubusa imbere y'Uwiteka. Isomo ritubwiye iminsi mikuru itatu y'Abisirayeli. Umunsi wa mbere ni umunsi wa Pasika. Pasika yatangiye ryari? Genda ubisome mu kuva igice cya 12 ubwo hatambwaga umwana w'intama amaraso ye bakayasiga ku nkomandizo z'imiryango kugira ngo marayi kurimbura uje kurimbura abana b'imfura bo muri Egiputa atarimbura n'Abisirayeli. Pasika bisobanuye kunyuraho. Nuvuga ngo ahantu hari ikimenyetso cy'amaraso banyuragaho. Icyo cyari ikimenyetso gikomeye ku bwoko bw'Imana gifite icyo gishushanya nkuko dubisoma mu rwambe rwako ni igice cya 5 umurongo wa 7. Reka tuhasome kubera yuko tugiye mu isezerano rishya. Igice cya 5 umurongo wa 7 yatubwira ngo iki ni isomo rizwi n'abantu b'Imana. Nuko nimwiyeze w'umusemburo wa kera kugira ngo mubirobe rishya koko kuko Pasika yacu yatambwe ariwe Kristo. Yesu Kristo niwe Pasika yacu yaratambwe, wa mwana w'intama watambwe nicyo yashushanyaga. Umunsi wa kabiri ni umunsi wa Pentekoti. Batubwiye hano mu guteka kwa 2:13:16 ko bazajya babara amasabato 49. Ubwo ni ibyumweru 49. Nuko isabato ikurikiyeho ya 50. Umunsi wa 50. Bakaruhuka. Ushushanyije iki? Aba ariwo munsi wa Pentekoti. Turawusanga mu Barewi igice cya 23 uhereye ku murongo wa 10 kugeza wa 21 tuzabisobanukirwa. Kuki tutaruhuka se twebwe? Umwami wa Pentekoti. Ndaje ndaza kubigeraho. Ubwo turimo turareba rero twibaze. Kutambajije se impamvu tutaruhuka wa Pasika. Wa Pasika wavuze yuko wabusobanuye yuko Pasika yatambwe. Ntabwo ndawurangiza wa Pentekoti. Rapate kuko. Wizizwaga ku munsi wa 50 nyuma y'umunsi w'umuganuro. Hehe. Abarewe igice cya 23 uhere ku murongo wa 10. Mhm. Tubona ibya Pentekote mu gutegemo mu byakozwe n'umwa igice cya 2 umurongo wa 1 kugeza ku wa 18. Aho Imana yasohoje isezerano ryo gusukira abantu bayo umwuka wera. Nibyo? Aho ngaho ni ukuvuga ngo niki kuri mu isezerano rya kera habaga iki kuri uwo munsi? Kuri Pentekote bivuze 50. Yego. Niki cyabagaho cyitwaga icyo gihe? Nacyo cyibatwaga isabato. Cyitwaga isabato. Noneho tubonye isabato ya yindi ya 50. Ya Pasika. Noneho tuyibonye Kristo azanye umwuka wera. Sibyo se? Pasika wabaye uretse gato. Nicyo mvuga kugira ngo nibyo abantu basobanukirwe. Nkabivuga noneho ikibazo kitumvikanye nkaza kugisubiza. Yerega turimo turi gahunda harimo tutosha kereka naba tuzayisubiraho tukaba. Oya ntabwo tubisubiraho ariko nanone nundogo ya ndaburaho ndataye equilibre ndataye. Oya unyu uvuze neza uvuze uko uvuze kubyerekeye mu bati ntuza kubatizwa mu kawera ku munsi wa Pentekote. Umunsi wa gatatu ni iminsi mikuru y'ingando kuva ku munsi wa 15 kugeza wa 21 w'ukwezi kwa 7. Byari ibihe byihariye byo kwishimira imbere y'Imana. Abagabo bose bakaza Yerusalemu gusangira ibyabo. Yego, iyi minsi mikuru cyane cyane tubona mu bagare w'igice cya 23 isobanuka gutya uko byagiye bisohozwa. Pasika yo namaze kuyivuga. Urupfu rwa Kristo. Yego. Imitsima idasembuye guhambwa kwa Yesu ni ibintu byakurikiranaga. Umuganura kuzuka kwa Yesu. Pentekote umurimo wa Kristo mu buturo bwo mu ijuru adusabira. Pentekote yego. Impanda kuvuza impanda no gutangaza itangira ry'urubanza. Tukabona n'icyitwa umunsi w'impongano wabaga ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 7. Bivuze noneho umunsi w'urubanza nyirizina. Umunsi wo gucirwaho iteka bari mwisi. Umunsi w'urubanza. Urubanza rushya. Umutambyi mukuru yinjiraga ahera cyane rimwe mu mwaka kuri iyi tariki. Yambaye efodi. Hakaba gusuzuma imigenzereze y'Abisirayeli ko bitandukanije n'ibyaha muri uwo mwaka wose. Uwasangwa agataritandukanije n'icyaha
ngo atambe igitambo gihongerera icyaha cye. Uwo nguwo uyu mutambyi mukuru yasohokaga yamuteraga habagaho ubufindo bw'ihene imwe yo koherwa kubamaze kuzana ibyaha byabo mu buturo bwera n'indi yo guturira Uwiteka. Uwasangwaga nyina ataritandukanije n'icyaha uwo yagirwaga inyuma y'ingando agaterwa amabuye. Ibyo ni iminsi mikuru y'Uwiteka bishushanya urubanza, kandi urubanza rurimo ubu ntabwo ruzaba ku munsi wo gucirwa Uwiteka. Ahubwo mu mutambyi mukuru nasohoka mu buturo bwera Yesu Kristo abonetse ku bicu byo mu ijuru. Cyakora ibyo ntabwo turi mu byumvikane na pasiteri kuko hari ikigisho ntabwo twatandukiye. Ndi kuvuga amasabato. Amasabato? Yes, kuvuga amasabato. Turavuga isabato ubwayo. Wenda ayo masabato mwe kwa mayaritse mwari no kuza kuyakora ikintu. Narinzi ngo agiye kuvuga amasabato no tugera kuri iyi nyamukuru. Aho naho kuko agiye agaragaza uko twagiye twinjira ibintu uko twa bisi urugero. Oya icyo tubonye Pasika cyari cyo. Tubonye n'umwuka wera tubonye cyari cyo. Nano ndagira ngo ahubwo tusimbuke turebe isabato uburyo noneho twebwe mwisezerura rishya. Uko kuko uko muyidushinja turebe twebwe uburyo aho tuyirokokera ngewe mu bintu nifuza kubera ko igihe kimwe kiratugendana. Yes, basaragira bise nifuzaga ko mubanza mugatsindagira isabato pasa musize ukavuga wowe isabato yanyaye wemera hanyuma rike nawe ugahamya isabato yanyu neza uje nk'abadivantiste bagenderaho muri bibiliya igaragara. None byamara mwamara kurangiza akaba ari wenda mugaruka no kuri ya masabato arindwi mukayasorezamo. Oya nta n'impamvu tuyasubiramo. Impamvu rike ari uburyo ashaka kwerekana ko ari amasabato naho uri n'isabato nkuru mbere yuko wadakomeza kandi yabivuze ati abantu bajya bavuga ngo simvuga. Noneho ngiye kuvuga nabo tugiye kwiga rero muri ubwo buryo nta gushyira ikiganiro tukakirangiza uyu munsi byaba bisaba kujya muri theology icyo bita Sunday theology tukaba ariyo noneho tujyamo tukiga. Ariko ubu turavuga twahuranyije isabato yitwa ikiruhuko bya bindi by'ibihanga tubyihorere kuko arashaka guhinyuza ya magambo Paulo yavuze kwa Kolosayi. Paulo yavuze amasabato yose yedavuga yuko ari amasabato kuko yabigarutseho numva Galati igice cya kane ntabwo ari hari yabivuze honyine. Njye nkavuga ngo rero twebwe turashaka kuvuga jyewe ntandukanye n'abandi abandi baprotestani ndetse na kiliziya gatolika bavuga yuko umunsi wa icyumweru ari umunsi w'ikiruhuko ndabise kuko nabo ruyugwa adahari nabo bakaza ziko twaburana baburana icyumweru noneho uyu waraburana isabato. Yewe ntabwo nemera yuko twa abakristo dufite ikiruhuko twahawe cy'umunsi ntabwo bibaho nta naho byanditse. Aratsiragira isabato avuga isero rya kera ashobora no kujya mu byakozwe n'intumwa akagaragaza Paulo na ndetse na Yesu ibyo yagendaga avuga yuko abikoraga kwi wenda ku isabato ariko ntabwo bivuze ngo isabato n'itegeko kuri twebwe na jena bigaragaza kandi nashatse kugira ngo igihe cyanjye kigere bigaragaze. Ariko reka banze akore atubwire isabato mu ncamake atagiye mu isezerano rya kera kuko isezerano rya kera nyine ibyo bavuga ko ari byo atubwire ati dukurikije isezerano rya Kristo Yesu umwami wacu dore ngaha tugomba kuba tukwiriye kubahiriza isabato kuko nongeraho kugira ngo mundamuhe umwanya mwiza yumve neza yuko amategeko icumi igihe nyemera uko yakabaye kandi nkemera ko itegeko rya kane nk'uko yaravuze yuko pasika isohorera muri Kristo siko bimeze niwe mwana w'intamba watambwe. Ni nako nemera nanjye yuko ni isabato iyi ngiy'ikiruhuko isohorera muri Kristo idasohorera ku munsi ntabwo umunsi usimbura undi wapi. Mu munota umwe ndangiza amasabato bifasha abigishwa babiri baduteze amatwi sawa ubwo ngiye kubivuga mu ncamake. Iyo Bibiliya ivuze imboneko z'amezi n'amasabato nuko tubona muri byanditswe bya ko buri munsi wa mbere w'ukwezi wagombaga kuzirikanwa hagatambwaho ibitambo byihariye uzayisome mu kubara igice cya 28 wereka umurongo wa 11 no muri Zaburi ya 81 umurongo wa 4. Amasabato arindwi nayakurikira ni umunsi wa mbere w'imitsima idasembuye ni umunsi wa karindwi w'iyo mitsima idasembuye ayo yari amasabato niko bibiliya ibyita. Navuze ko uzasoma mu mare wa 23 ntagiye tubonye cyo kubivugaho bo ni iminsi yo kuruhuka bese yego muri Isirayeli amasabato kuko natwe dufite iminsi yo kuruhuka dufite
musi wa bikira Mariya kujya mu ijuru dufite wa independence dufite iyo ni ndeka ndangize pasta oya ni ibyo gire ibindi bihango ibi bigendana n'imitsi midasembuye ukuyitangira no kuyisoza umunsi wa Pentecote nawo witwaga umunsi w'isabato abari 23 mu murongo wa 21 ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 7 wari umunsi w'isabato ku munsi w'impongano yo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 7 wari umunsi w'isabato ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 ku itangira ry'iminsi mikuru y'ingando wari umunsi w'isabato ku itariki 22 z'ukwezi kwa 7 umunsi ukurikira isozwa ry'iminsi mikuru y'ingando nawo wari umunsi w'isabato iyo minsi rero kongeraho umwaka wa 7 wo kuraza ihinga kuko nawo witwaga isabato kongeraho umwaka wa 50 wa jubile ibyo nabyo uzabisoma mu bari 25:8 ndetse no kuva 23:10 ayo niyo masabato bibiliya ivuga atandukanye rero ni isabato icyambere Yesu yaratubwiye ngo isabato yabayeho kubw'umuntu naho amasabato yo yagenewe abaturage bo muri Isirayeli Palestine agendanye n'imihango bakoraga Mariko 22:27-28 arababwira ati isabato yabayeho kubw'abantu abantu so babayeho kubw'isabato nicyo gituma umwana w'umuntu ari umwami w'isabato nayo isabato rero yabayeho kubw'umuntu ubwo tuvuze umuntu bitujyana kuri Adamu abantu mu gihe amasabato yahawe ishyanga ry'Abisirayeli bigendanye n'iminsi mikuru 3 tumaze kubona Pasika Pentecote ndetse n'iminsi midasembuye icyo ngicyo nicyo nitandukano riri hagati y'isabato n'amasabato ikindi isabato ni ingaruka cy'umweru amasabato ni ingaruka mwaka afitanye isano na ya minsi mikuru ikindi cyo kuzirikana iyi minsi mikuru ntabwo bigeze bayagira mu butayu kuko barabwiye mu ahantu yasomye mu guteka kwa 12:16 ko hari ahantu uwiteka azabategurira ari ho Yerusalemu nk'uko amateka bitubwira ari ho bagomba kuzabajya kuziririza ibyo ngibyo aya masabato rero yari urusika rutandukanya Abisirayeli na yandi mahanga bitandukanye n'isabato yo mu mategeko 10 nkuko tubisoma muri Yesaya 56 pastor nibwa ko Yesaya 56 ari isezerano rishya kuko amaze kutubwira yuko teoloji ari kubivuga ari igitabo wambwiye ngo Yesaya ariko ibice 66 si wabivuze se no bose isezerano rishya rifite ibitabo biga harimo Yesaya se bavuze ngo Yesaya ni ibice 36 39 bibanza ni isezerano rya kera bishushanye okay nacho abantu bashobaje bakayuga ariko za sibye zari ko mba ndi kwigana n'abantu baje Yesaya 56 uwite karavuga ati mwitondere iby'ukuri mukora ibyo gukiranuka kuko agakiza kanjye kari hafi no gukiranuka kwanjye kugiye guhishurwa hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu ubikomeza akeza isabato ntayice akarinda ukuboko kwe ngo kudakora icyaha cyose kandi umunyamahanga uhakwa kuwiteka nashakaga ijambo umunyamahanga buriye ndekane yuko isabato yatanduka yari urusika hagati amasabato yari urusika hagati y'abisirayeli n'abanyamahanga atari isabato mu mategeko 10 kandi umunyamahanga wakwa kuwiteka ye kuvuga ati uwiteka ntazabura kuntandukanya n'ubwoko bwe kandi ni nkone yo kuvuga iti dore ndi igiti cyumye kuko uwiteka avuga ati iby'inkone zeza amasabato yanjye zigahitamo ibyo nishimira zigakomeza isezerano ryanjye nzazishyira urwibutso mu nzu yanjye no mu rurembo rwanjye nzihe n'izina riruta kugira abahungu n'abakobwa uwiteka duhana umugisha naho ubutaha nanjye wagira ikibazo ambaza yambaza kuri ya nimero 0786 8073 047 iba kuri WhatsApp ndetse no kuri Telegram niteguye kumva no gutega amatwi icyo umbwira murakoze ya pase na dufashe gusenga murakoze kaduhuza umutima tunezerewe kandi turi mu mwuka mwiza wo gusenga Imana iyo abantu baganira rwo bashyuha biravuga abagabo bajye basenga hose ngo barambuye amaboko kandi ngo badafite umujinya nibwo ko nta mujinya dufite Imana tugire neza dusenge neza
ndetse n'abadukurikira haba barakaye kuburyo twavuze kubera ibice barizwamo nabo bihangane duhuza umutima. Uhoraho Mana yacu dushima izina ryawe uri Imana igira neza kandi iyobora abaye umukuri. Niwe ukora umurimo kandi tuzi yuko byagenda kose. Ninde uzaza mu bwami bwawe n'uwo hamagaye kandi watoranyije akaba yaranzwe no kwizera no gukiranuka. Nuko rero tugire neza udufashe kino kiganaho kizagera kizafashe bose cyo kuzana amacaka kubira ngo gituma abantu bizera kugira ngo abizere batandukane batizera. Ushimwe ku mbazi zawe tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Reka tugushimire shuti mukundwa ubanye natwe muri aya masaha wumva ikiganiro Imana igumisha cyane kandi kwiga no guhozaho. Turibwira yuko niba wateze amatwi ikiganiro cyose ukacyumva hari ibyo uvanyemo bikugira uyu mumaro. Hanyuma turashimira Eric, turashimira nawe Pasteur Imana iba umuci cyane kuko umwanya wanyuma mwafashe muri kuganiriza abantu kugira ngo arusheho gusobanukirwa ukuri kwa nyako gushingiye ku gakiza kandi dukura muri Bibiliya. Imana rero ibaho umugisha cyane. Tubwire abadukurikiye ngo kiganiro nakagaruka mugire ibihe byiza. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kuri hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwa Vicky Kamba.